mubyumva ibaze noneho nabo bahungu bacu dutegereje ngo bazaza kudutereta nimba nabo babishakira bo bashuga mama bari bubatunke none se ubwo tuzateretwa nande icyo tugiye gukora rero tugiye kwikorera twishakira amafaranga then tubyare twirerera abana turi basingo ni rero birababaje Celebs Magazine Show. Icyo nakubwira nuko ibintu bya wagira imitungo ka mirenge ikintu kiza mbere n'urukundo. Rero iyo ugiye gushaka umuntu umukurikiyeho ibintu nta rukundo ufite. Sha n'uburi nta byishimo ufite. Wapi? Kandi buri cyambere nuko uba wishimye uri kumwe n'umuntu ukunda. Eh uzi kubana n'umuntu mwishisha ariko. Sha wapi kabisa? Na uzareko bimara kabiri nta nyungu irimo uragenda uyu mafaranga ukanayarya nabi ukayasokamo agashira mugabo yakenuka buramutaye ukagenda nose ubwo uzahora wiruka cha nakiza kirimo mana mujye mushakana n'umuntu akuziko urukundo ruruta ibintu byose byatari ariko si urukundo rudafite amafaranga amafaranga rega umuntu arayashaka ariko urukundo yutarufite rese urukundo warukura ubugomba gusenga n'Imana ikagufasha umutima wawe nukomere nyine ngo ubure urukundo mu bantu erega twitaho kugira ngo abasore badukunde uri kubyumva kuko nambaye nabi ntambara neza nta muntu uzaza kundambagiza nta n'umuntu uzankunda rero mumba ngomba gusa neza kandi umugore nusa neza sibyo n'umukobwa rero agomba gusa neza ya umusore wagiye depression mwateye abahungu depression mwateye abahungu bigiye gutuma bose baba batinganye ewe Yesu we urabyumva agahinda mwabateye mwabateye mugiye gutuma bose baba batinganye naga ari twebwe pe mwitubeshye nibandese mwitubeshyira namwe na gahunda mwa mufite nta gahunda dufite nge simba arimo ndi kubavugira no bahungu nta gahunda baba bafite gakakoze umunwa nako n'ukuri kubera na gahunda baba yanze kuva imbere ya mikoro na gahunda rage byo bintu ngiye mbyumva ibibazo bune umusore ari gutegereza umukecuru yanze gushaka umwana bareranwe reka ngo hereze bizu ceceke umva dutahe dari kumfata ku ngufu umva twatase dahari umunezero nawo iyo dahari umutima urancya ya ni indirimbo y'urukundo ni indirimbo anyway ni kinyarwanda nacyo ngeza kirimo abantu benshi barabasha kuyumva ni indirimbo nziza y'abantu bakundana ko akunda nyine uri kumwe na sheri wawe yaba dari nyine ukumva wahangayitse ibintu nk'ibyo ya urukundo ndarugira ariko nago nyine ndajya mu bintu byo kuba navuga ngo ngiye kugira boyfriend yes guhabura umuntu uri seriye nyine abyumva se ni ubura kuko abasorumenya batakibona nago mbizi vraiment mwe mubivuga icy'abakobwa ya sinzi manza ari giye cy'umuntu wenda kiba kitaragera ya ako nanjye nago mbishyiramo imbaraga cyane gushaka cyane nago nyine naga ari ibintu nitaho cyane kuko njyewe iyo ngiye mu rukundo n'umuntu manza kumakinga shuwa niba uwo muntu ankunda by'ukuri ubwo rero igihe azaboneka nzamubereka mbese nimutinya se kujya amafaranga ubundi ni iki kugira amafaranga ni iki namwe bahungu mufite none ushaka umugore udakora sitazi gukora sha rero nyine icyo nababwira umuntu wese abagomba gukora kandi n'abahungu nabo barakora afite amafaranga nta nubwo twanagira amafaranga angana nk'ayabagaho reka
nuko ari byo babishyizemo nabo batipe nabo ni nakigenda ese ku umugabo bivuze iki ubundi ku umugabo bivuze iki nigo tutinye gutereta umukobwa wiyumvishijemo ngafite amafaranga we nayo ufite se uziko niyo waba utayafite wamutereta uragenda ukabwira umuntu ikintu akacyemera cyangwa se akacyanga niba umukobwa afite amafaranga were kumutinya niba nawe nta niyo waba nayo ufite genda muganire mumenyane mwubaka ubushuti umubwire ko umukunda ubimuganirizeho navuga ati hoya ubwo nyine uzashakira ahandi none se aba yamubonye aha ubwo rero urumva birakomeye birakomeye byanga bikunda ababivuga aba barahuye nabo then wenda bakabakatira se since ako nziko y'umuntu mwabashije wabashe gukunda ndetse yaramubonye gute abazi gute iyo modoka arimo kariye modoka yarayibona itambuka ariko kugira ngo babe bahura baganire n'ikibazo nago umuntu ukunda wabura ukuntu mubona wanahigiwe neza ukamenya ubwo rero tereta buhu muhura nabo mwakuranye nabo mwiganye none se ntibiriho abo bakobwa biyubashe ntibarimo ababura abakunzi kandi atari uko basuzuguka nyine ubwo bazateretwa n'abandi biganye baziranye babandi bishuti nase uwo mukobwa babaho wenyine nta shuti agira erwo umugore uzamukura mu mwirirwana utekereza ko uzicara ukajureka wa mu best friend wawe w'umukobwa ngo turasanganywe wakwa ko uwo ngo ari nawe mwakubaka kubera mwamuziranye udukosa twanyu twose buri umuntu muziranye utuntu twose udukosa uduki twose mushatse mwakundana mukubaka urugo uwo ni nawe muzarambana nuzibwire ngo uzategereza zuwe nawe wabonye kuri televiziyo nge ntagunzi naguzi bimbabaza naguzi icyo nkunda naguzi icyo nanga njyewe guza nanjye bizagutwara igihe kandi bizanakugora hera muri babandi muturanye niba unyine ufite gahunda yo gushaka hera muri wa umwana uzi uko yakuze uko ateye uzi icyo yanga uzi icyo akunda abandi bari iruhande rwawe niho hazavamo umudamu wawe were kwirukanka nyine ku bitari ibyawe wabashije kumubona erega buriya ntago nge ntago nemera n'umusore duhura uwo munsi akambwira ngo yankunze uziko nka buriya cyakamaro okay kamvuge nk'umuntu wa hafi nka mu bantu tugenda nawe sikaye tubabonye ko tugenda usibye ko wenda afite umugore nka kamaro nka kuri urumva turahora na afite nimero yanjye ashatse kunirita ntago yabibura sibyo nese yabibura gute yanyandikira cyangwa se yamamagara tugahura tukabiganira nka byemera cyangwa se nkabyanga ikibazo usanga uwo nguwo mwirirwana mukina mugira mute bigorana nawe utabo mushaka nyine babashaka nyine ibintu bibagora tu ntabwo nge biriya bintu byo gushaka n'abantu nibwo bagihura kuri social media ubukwe niho handi mu rushya abantu ngo muri guhana ama divorce kubera mwashakanye mutaziranye cyubanze umenyane n'uwo muntu mbere yuko unabwira umukobwa ko mukundana mwabahungu mujye mubanza mumenyane mubanze mwubaka ubushuti mbere ya byose ibise byo gukunda umuntu kurusha ubushobozi nta kibazo nta kibazo gerageza amahirwe yawe niba kurusha n'ubushobozi umwegere umwubaka ubushuti ibyo urukundo uzabimubwire abyanga cyangwa se abyemere nemera yuko umuntu wese yaba niyo yaba ari umukire umeze gute ari umukobwa nyine cyangwa se ari umuhungu cyebura ari n'umuhungu namukunze nagenda nkabimubwira akabyemera cyangwa akabyanga icyo gihe abyanze nyine uravuga ati okay mana ubwo nyine si uwanjye tu wowe wabimwibwirira none aba bakobwa bafite akazi banafite amafaranga ngo hari uburyo basaza batagize abakunzi kuko abasore babatinye bagiye batinya kubegera ubwo rero ikibazo kiri mu basore ntabwo kiri muri abo bakobwa nukuri aho bakora se abo bakobwa nta bagabo ni abasore baba bahari ubwo nta gahunda nyine bafite yo gushaka ubona igihe kitagize ngo abakobwa nabo batere intambwe basaba urukundo ntabwo ari ngombwa nukuri ubundi bibaye byiza no mu muco wategereza
umuhungu akari ukwibwirira cyangwa byaba na byiza iwanyu bakavuga ati tujye gushingira kwa runaka yene yamavu bigoranye ufite umukunzi ntabwo ari kwibwiriza ari umusore ubona muri kumwe wakagombye gutera intambwe akabikubwira abaye afite gahunda yabikubwira nako nta gahunda bafite akoresha abantu bakundana bafite uburyo babiganira ukumva ko umusore afite gahunda se twaba tumaranye iki ntazi ejo hawe ntago byashoboka yantu bakundana baganira buri kantu akobwa afite uburyo bwinshi bashaka kwinjira umuntu bari kumwe bakamenya nimba uwo musore afite gahunda cyane niba ntaya afite iyi ndirimbo yawe igiye gufasha iki sosiyete nyarwanda njyewe icyo nkora indirimbo ni iyo gukomezanya n'abantu bakundana niyo gukomezanya n'abantu bakundana njyewe nkunda kubona abantu bakundana niyo mpamvu mbahangira n'indirimbo kugira ngo zibafashe buretse gatoya wezo wena ibyo byaba byo kuvuga ngo iyo udahari ubundi so udahari nyine nanjye nahari yababara nawe nanjye nahari yababara babwire ngo muri societe mugomba guhereza ke yabagenzi abakobwa mugomba guha ke yabagabo urabyumva ibyo kuza bwivugishwa ngo n'umugabo agomba guha ke ya mugore buretse gatoya ibyo byo kwivugishwa ngo abagore ngo mwabonye amafaranga ntago mugiye kutumaraho abasore abakobwa mwese mufite amafaranga mugiye gusenya ingo mumaze gusenya ingo nka miliyoni mwitwaje amafaranga kandi namwe mwayahawe n'abagabo kandi mwese nta n'umwe ubaha amafaranga atari ibisaza atari ibisaza byakoze kera ni bande babaha amafaranga buretse wowe buretse yego urakora abandi mwebwe amafaranga mwirirwa mumaze gushukisha ingo nyinshi z'abasore bari kuhera ku myaka 30 bari kubaka ingo ntago muri kuzisenya hejuru y'amafaranga muri gupfura ibisaza birwaye za diabete na za sida kanze nkubaze kanze garuka hano garuka hano abakobwa nibo bajya gusenya urugo rw'uwo mugabo cyangwa uwo mugabo nawe niwe uterura amafaranga kuri banki akayakuzanira kuki murenganya abakobwa ngo bafashe amafaranga ntari babo basaza nibakomeze babaha amafaranga bazajya babaha n'abasore b'i Kigali bacanye maso nabo bayarye nta kibazo none se sibyo biriho siyo hitiri mu gihugu se bitashatse kuvuga umukobwa ajya kumushugada ajya kumusaza okay ajya kumusaza umukobwa ajya kumusaza akeneye amafaranga agiye kumukuraho imifungo nta rukundo afite hanyuma akagaruka akayahereza jagiso babita bajagiso banjo posteri urumva akaza akayakubita njo posteri akambwira ati njo posteri umukobwa yakuye mu basaza nawe nago abari njo posteri urabyumva none se si njo posteri umuhungu urya amafaranga umukobwa yakuye aho hantu akayarya rwose naho umukobwa uyarya umukobwa naribi none yarya mugihe bayamuhaye urakoze cyane rero menya yuko n'abahungu bakeneye kuyarya bakarya abande bakeneye bazajya barya n'ay'abakecuru kuko hari n'abakecuru bashaje kandi bafite amafaranga kabiri kangaho umaze kubona nkwereka abasore bamaze ni gutumbwira ngo umusore w'imyaka 23 arongoye umukecuru w'imyaka 70 abakuriye ikiki si umufunga abakurikiye ubu wowe zuwena wowe kuba warongorwa n'umusaza ufite imyaka 80 wowe zuwena aka kanya uramutse uteretswe n'umusaza ufite imyaka 80 ku myaka yawe 20 mwabana njyewe mbaye kandi mugiye kubana ubu ku buryo wajya gukunda umusaza w'imyaka 80 urwaye za umukunda afite imyaka 80 arwaye za rubagimande kandi aribo mukunda kubera yuko baba bafite imitungo bafite za kadasiteri bafite amataje wumva ngo bafite za kampani wowe zuwena reka nkubwize we nta kintu wambwira aka kanya wowe zuwena nawe ubwawe nta musore uri mu myaka 30 udafite Range Rover udafite ibiki mwakundana njyewe umugabo ari divorce niyo yaba afite imyaka 50-60 ari divorce uri kubyumva neza wa mukunzi akantereta afite umufungo akankunda afite umufungo nanjye nkamukunda afite umugeraho ngo afite umufungo nuso abarega baba barakoze kera mwagiye mukora namwe mukagira mu rakoze cyane rero ubundi mwagiye mukora ngo bore kiro kiganiro tukose nese reka mbaze ikintu kibabaje rero njyewe ndakuretse none bye bye kwanza agenda ndakuretse urumva bronze kabanze mbivuge sibyo
ni ikibazo rero gihari. Okay, mwere kurenganya none habakobwa, sibyo? Ibaze noneho nimba nabo bahungu. Uri Celebs Magazine Show.